ibyari inkuru mbi bihindutsemo inkuru nziza mu izina rya Yesu. Abari bagambiriye kukugirira nabi, abari bagambiriye gutakaza amafaranga yabo gukurweho, Imana iravuze ngo uyu munsi birahindutse. Aravuze ngo iyo nkuru y'ibyo yakoze yamamara i Yudaya hose no mu gihugu cyose gihereranye nabo. Amen. Reka dusome mu gitabo cy'umuhanuzi muto witwa Nahumu. Turasoma ibice 2 n'umurongo waho wa mbere. Igitabo cy'umuhanuzi muto witwa Nahumu, ibice 2 n'umurongo wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu. Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro. Yuda we, komeza ibirori byawe, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe yatsembweho. Reka nsubiremo kubw'umutekano abantu batazanye Bibiliya. Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro. Yuda we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe yatsembweho. Mwanyemereye nkasoma n'umuhanuzi mukuru witwa Yesaya, nkasoma ibice 46 n'umurongo wa 11. Nkumva ikintu Imana imbwiye, hanyuma tugakuramo intego tugasenga. Igitabo cy'umuhanuzi mukuru Yesaya 46:11. Reka nsome n'ukuri. Nzahamagara igisiga cy'amerwe kive iburasirazuba, ari cyo mugabo ufite imigambi yanjye, uturuka mu gihugu cya kure. Narabivuze no kubisohoza nzabisohoza, narabigambiriye no kubikora nzabikora. Nzahamagara igisiga cy'amerwe kive iburasirazuba, ari cyo mugabo ufite imigambi yanjye, uturuka mu gihugu cya kure. Narabivuze no kubisohoza nzabisohoza, narabigambiriye no kubikora nzabikora. Reka duhuze ibiganza dukomere Imana amashyi, dukumva impundu zibaye nkeya. Reka tuzishyiremo mu izina rya Yesu, dushimire Imana cyane. Ndagira ngo muganirize ijambo rifite intego ivuze ngo inkuru nziza ku basenze. Amen. Inkuru nziza ndikumva muto. Inkuru nziza inkuru nziza ku basenze. Iyo tuvuga inkuru nziza nuko haba hariho n'inkuru mbi. Ubu turimo dusenga, hari abantu barimo gutegura inkuru mbi. Ubu turimo dusenga, hari abafashe amafaranga yabo barimo gutegura inkuru mbi ku buzima bwawe. Ariko kubera ko waje imbere y'Imana ifite imbaraga, kubera ko waje imbere y'Imana yabaye umupfakazi, ariko abaye n'icike. Bibiliya ivuga ngo bategura akana neza, bagashyira mu isanduku, bahamagara abacukuzi, baracukura. Abacukuzi ntabwo bari bamwitayeho, icyo bacunganwaga nacyo ni amasaha kugira ngo bamujugunyemo hanyuma birangire. Urabizi ko abahamyi batagira imbabazi? Urabizi ko abahamyi nta muntu wabahagarika?
ndagira ngo uramburire Imana amaboko wishimire. Nta muntu ushobora guhagarika abahambyi, ariko uyu nguyu twicaye imbere niwe ufite ubushobozi, niwe ufite imbaraga zo kwitambika abahambyi. Muri iri teraniro ndahanuye Imana ikurinde imbaraga z'abahambyi. Ndahanuye ndavuze ngo Imana ikurinde imbaraga z'abahambyi, kandi barahari, barahari. Tigutambuka bakakubarira baturiya Arigenge, bajya no muri Tanzania barashikisha, bafite imbaraga, babitakazamo n'amafaranga. Ariko turashimira Imana ko inkuru nziza igiye gutaha ku basenze. Ibyari abahambyi Imana irabihinduye, ibyari urupfu Imana ishyizeho ubuzima. Tuyikomera amashyi, haleluya. Tandomene kuwa, tandomene foya, letaweza itandozene obeni warodere chandi wirigeria hadi mashikandi. Tuyakomera Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Batangira guserebura, batangira kwiga bagibye. Umwe ati jyewe nzatwara munsi y'urugo, undi ati jyewe bitanga n'inyo uzabitwara, undi ati jyewe intebe n'inyo uzazijyana. Byose barabishingabanya, babishingabanya. Hari umuntu ufite inkuru nziza agiye gutangaza muri iri teraniro. Hari abantu bigabanyije ibyawe, bigabanya bawe, ariko Imana iravuze ngo ntabwo bikibayeho. Hari inkuru nziza igiye gutaha ku buzima bwawe. Sinzi niba muhari. Semeni haleluya, semeni amina, amina. Noneho Yesu yemera ko bibaho, akana karapfa, Isa arapfa. Arabareba abona imigambi y'abantu babi, aravuga ati aba batipe ni abagome, nta no kumuha pole. Abaye agipfusha akana bahita bigabanya ibye. Aba bantu nta mpuhwe bafite. Noneho Yesu anyura ahantu abahambyi barimo gucukura, bavuga bati rero n'ubundi yashatse twumva. Barabivugaga ko umuryango we batera umwaku, barabivugaga ko nta cyiza cyabaturukamo. Yesu anyura aho izo nkuru zirimo kubera, arangije aravuga ati nanjye kuko uyu muntu adafite umurengera n'uwo kumuvuganira, reka mubere umuvuganizi. Muhereze ikiganza umubwire ngo aho wari warabuze umuvuganizi, Imana iguhaye umuvuganizi muri aya materaniro. Umaze igihe kinini wakira inkuru z'incamugongo, umaze igihe kinini wakira abakubwira nabi, umaze igihe kinini wakira abagutonganya, umaze igihe kinini wakira abakubwira nabi. Ariko uyu munsi Imana wasenze yasinye, yavuze ngo ntabwo uzongera kubabara ukundi. Yavuze ngo izi nkuru z'incamugongo Imana yazikuyeho. Haleluya, Imana yazikuyeho. Ntabwo uzongera kumva inkuru y'incamugongo ukundi, ahubwo hari inkuru nziza ku bantu basenze Imana, ku bantu bavuganye nayo, ku bantu bayiriwe imbere. Hari inkuru nziza, hari inkuru nziza, hari inkuru nziza, hari inkuru nziza, hari inkuru nziza ipashe ku buzima bwawe. Namwicirije ko hano ukirwanaho. Nasanze abahambyi ari abagome, nasanze abahambyi ari ababingwa. Nta pole bagira, nta nubwo bita ku mashuri wize, nta nubwo bita no ku buranga. Baravuga bati njanga byakunda turamuhamba, turamushyiramo. Ariko Imana nayo yari yateguye inkuru nziza, inkuru nziza. Aho ari gusabira niho Yesu ahagaze kugira ngo akire inkuru nziza. Aho ari kumwarira niho Yesu ahagaze kugira ngo akire inkuru nziza. Inkuru y'ibikorwa, inkuru y'ivugira,
mama. Tangazwa na Yesu mama. Ngo Yesu amenya iyo migambi yabo niyo nkurumbi yabo. Ngo arangije arigendera gakeya ngo ahura n'ababikorezi b'ikiriba. Arabitegereza, arabareba, abona gahunda barayifite yo kujyana uyu muhungu. Arababwira ati mbe mushyize hasi. Abahamyi bati nyine so by the way anyway urabona kamemu amasaha arimo kudufata kandi time is money. So muze kudukinisha rero time is money by the anyway. Yesu arababwira ati ibyo mwateguye nabibonye. Hari igikundi cyasigaye kirimo gupanga celebration, kivuga kiti bakamanuramo duhita duturitsa champagne. Umva makuru wewe wasenze uyu munsi Imana ikubereye ingingo ikurengera. Aho bari bagiye kukurenganiriza niho Yesu ahagaze, agiye kukuburanira, agiye kukurengera, akoza n'inkuru nziza. Humura wowe wasenze, hari inkuru nziza Imana igufitiye. Bateguye inkuru mbi ariko Imana iteguye inkuru nziza. Yesu ati ibyo by'ibyongereza mubimvana imbere. Yesu bayida reka mbabwire, nta muntu ushobora gutegura kampani nziza ikomeye wese adafite ibyo yaha abakozi bo muri kampani. Maze iminsi mbona abana b'u Rwanda bitangiye igihugu, abasirikare bagira amishopu, noneho abapolisi nabo bakagira amishopu, n'inkeragutabara burya zirayifite. Ariko natwe kuko dukora muri iyi kampani Imana yadutekerejeho, hari kampani yitwa Abayubaha Shop. Abayubaha Shop abadesifo sekota bonemo ekrere fore sando mene tando mene kota ibone benze fore Abayubaha Shop. Hajaba bitenge mama, wakambara nyiri kampani gahita gasiga amavuta, watambuka baturiye muntu n'umukozi w'Imana. Yeah.
nabyumvishije cyakoze muzaca mu nzira imwe mugende mushushura mugende mugambana mugende mutega mugende muroga ariko njyewe nzaca mu nzira zirindwi niba nzakora umuntu wanjye niba nzamubera Imana niba nzamukuraho igisuzuguriro niba nzagendana nawe niba nzavugana nawe mwaciye muri imwe njyewe naciye muri zirindwi muri ya karindwi naciyemo nasanze mwari mwacukuye ariko mbisenza n'itaka ndavuze ngo nzagenda imbere ahakariganiye aho mwacukuye nzagenda mariganiza nzahamya n'itaka muvuga ngo ninakandi cyane asiga arengejeho itaka abandi bakikoreye ikiriba arababwira ati mwe mwitonze imva n'ubundi byo gupfuba yaje gupfuba ariko nahanyuze menamo agataka mube mwicegekeye aravuga ati gahungu ubu kuvugana ntabwo gipfuye kuko nahageze bazanye intumbi papa wawe arapfa ariko wowe ntabwo gipfuye haguruka ndagutegetse aka kanya ndagira ngo usa n'umuntu usakuza usakuriza bagukwenaga usakuriza bakumazaga kamana mumbwirire ngo noneho bagutegetse aho bazakubonera iyi kuri yaryoshye ngo tugire gutya sema haleluya umva noneho amakuru akana kamaze guhaguruka gahita gahobera nyina haguruka bayida anyway so akana kangiza tuyikomera amashyi duhagurutse tuyikomera amashyi duhagurutse uyu munsi wa none hari inkuru nziza Imana igufitiye amina twongere tuyikomera amashyi dushimira Imana mu izina rya Yesu amen ariko ayo mashyi numva ari makeya dushyiramo andi mashyi dushimira Imana gahita ashyiramo andi mashyi dushimira Imana gahita ashyiramo andi mashyi dukubitire Yesu amashyi undi ufite inkuru nziza abagome bahari abicaye bahari abarozi bahari ibitega bihari adufitiye inkuru nziza zamura